Uyu mugabo ushagawe n'abaturage barimo kumuha inkwenene ntagaruka ari igitangaza koze ngo kibe kiri gutangarirwa n'abaturage ahubwo nuko umugaya nyuma yuko ngo batumye umumotari keke cyangwa se umugati wifashishwa mu masabukuru ndetse n'ibindi birori bitandukanye yayikura mu mujyi ayigejeje ahazwi nka Cosmos bagomba kumwishyura amafaranga inote y'igihumbi ngo bagashaka guhita bamukwepa batamwishyuye ibyatumye umumotari agwatiriye keke. Umuntu yaje ndi mu mujyi arambwira ati ndashaka kunjyanira ino keke inyamirambo. Amaze kuyimereza ndamubaza ni inyamirambo ahaganaye. Arambwira ati ni inyamirambo mu biryogo kwa Nyiranuma. Ngeze kwa Nyiranuma barongera barampamagara ati twibeshye dusanze wari buyizane Cosmos. Ugira ati kuko mu biryogo kwa Nyiranuma twatwumvikanye amafaranga 700 ubwo ninyiza na Cosmos hano Cosmos urampereza amafaranga 1000 mpageze ngeze kubona gombaga kuyihereza arambwira ngo na amafaranga 800 nguhe ubwo nahageze mpageze iyi keke ndayimuhereza nyimuhaye maze kuyimuhereza ayishyira mu modoka ayishyize mu modoka ayitereka ku bibero namubwira ati nyishyura umuntu arambwira ati ni 700 nkwishyura ati se urampereza 700 gute twavuganye 1000 mbonye ko imiryango y'imodoka bamaze kuyifunga bagiye kugenda batanyishyuye nahise ko nanjye nyuza akaboko mu idirisha ry'imodoka mfata ya keke mfashe ya keke wa mumama ashaka kundwanya agira ngo batse imodoka kuko n'imodoka ubundi yari yatse nabikoze mbona imodoka yatse benda kugenda wa mumama keke turayirwanira tuyirwaniye nibwo guhita kwiba gutya ndimo kwishyuza amafaranga kuko ni 1000 nge ndi kwishyuza nageza n'usakenda none tugeze saa 12 njyewe ndi mu kazi mfite igihombo gikomeye cyane. Sinibaza kundunza kubwira data buja wampaye moto ngo niriwe ndagiye keke. Mu gushaka kubaza uyu mugabo impamvu bambuye umumotari amafaranga 1000 bakagombye kumwishyura kugira ngo batware keke bari bagiye kwifashisha mu birori tutabashije kumenya yaruciye ararumira ahubwo avuga ko agiye kumena kamera y'itangazamakuru ibyatumye abaturage bamukwena. Bashobora kumena kamera. Aha baturage bavuze ko uyu mumotari yarenganye ndetse ko banamukangishije ko ngo bagomba kumufungisha mu rwego rwo kumutera ubwoba ngo agende atishyuye iki 1000 ibyo basaba ko uyu mumotari yakabaye arenganurwa. Cyama cy'umumotari batumye bamutuma keke umumotari yihagejeje birangira uno mu papa uyu nguyu batamwishyuye bananira mu buryo buryo bwo kumvikana yinjira mu modoka y'umugabo ashaka gukinga ngo ahite yigendera motari ashaka gukinga ngo yigendere atishye motari tujye amotari agiye gukora kuri ya keke yazanye ngo nibura ngo bamwishyure birangira byanze n'ubundi uwo mugore we uramugore wundi bari bari kumwe n'uyu mugabo afata ya keke barayirwanira ihita isaduka motari kurenganaho yarenganye kuko n'undi bakubise urugi nk'abantu batari bumwishyure n'undi ashaka kwatsa imodoka ngo bigendere byabaye ngombwa yuko dushaka no kubumvikanisha baranga. Wowe ngo washakaga kumena kamera uvuga ngo umudamu batwaye ngo yaragiye kumwishyura kuri fone ngo buri motari ngo ndaguhemba 800 motari amwana wowe yatwavuganya amafaranga inoti y'1000 noneho yanze kumwishyura umumotari acisha akaboko muri nuze muri taraburize ikirahure cyari gikinguye mu rugi agiye kuzamura umugore wari urimo atsindagira ya keke niko guhita icika irameneka mu modoka yayo wasake sinze yahaniri ntabwo twabonye purake yari yambaye bashaka gutwara keke batishyuye motari uyizana nicyo cyatumye keke imeneka. Ikosa rifite uriya mugabo n'umugore bari kumwe motari ubundi yagombaga guhabwa amafaranga ye bavuganye akimara kumugezaho keke urumva kugira ngo ave mu mujyi bavuganye ngo amusaka kwa Nyiranuma ku mafaranga 700
arai nabwo ati ntaga ari kwa nyina numa ahubwo uransanga no Cosmos unde motara hageze arabwa ati ariko nundi twavuganye ko Cosmos urumpigi hano Cosmos umpigihumbi umugabo rera kimara kuhagera amuhaye keke ntiyamwishura noneho mugiye kugira ngo amwishure atangira gukinga akinze ikiyo kitari gifunze motari yinjizamo akaboko kuko ntago yagombaga kugenda atamuhaye amafaranga yenga twaye niyo keke uyu mugabo ahubwo ntumbaze igihugu avukamo kuko muri leta yacu nta ibintu byo guhemuka no guhemuka rwose yakora ni ingegera nabo ari bose kubera iki uko nakora bose akamuntu akazi ngo yaguze keke y'amafaranga nkana kuri akabura amafaranga yo kwishyura uwayizanye ahubwo akaba mushaka mindo ahubwo uriya mumotari akagombye kuba byakemurirwa nk'aho mu baturage ababibonye baruriya muntu wamutumye ahubwo agaharu nyuma haje kugera abanyerondo ndetse n'undi mugabo wari wambaye civile abwira uyu mugabo aca ruhinga nyuma yatsi imodoka afumye amaragenda umumotari asigarana keke yonyine aho uyu mumotari avuga ko afite impungenge z'uko ashobora kuzagirirwa nabi ngo bitewe n'uko bafotoye plaque za moto ye icyo aheraho yishinganisha ndetse agasaba ko yakabaye arenganurwa dore ko iyi gato yari atwaye handitseho nimero z'abagombaga kuyimwishyura dore ko ari nabo yari ayishyiriye nyuma bakaza gukuramo akabo karenge bakigendera twaje kuva hano Cosmos uyu mumotari afashe umwanzuro wo gutahana iyi keke ngo kukubuza y'iburyo akama y'ibumoso BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi kubi n'ibintu bibabaje cyane kubona umwana w'imyaka 12 ari mu muhanda saa saba z'ijoro saa 8 ari kwitwara nk'umuntu ufite imyaka 20 ari gutega umuntu w'umugabo ngo mpaya naya nshaka kujya gusubira ku ishuri abo ni bamwe baturage mu karere ka Musanze bavuga ko bahangayikishijwe n'ubuzima bwa bamwe mu bana bato bateye amashuri barara hanze mu mujyi wa Musanze bamwe muri bo usanga baratwaye inda imburagihe mu gihe abahungu bo babaswe n'ibiyobyabwenge baje mu kigororo mu cyo cyangwa wabashobora abenshi baba barafunguwe barafunzwe banana naniwe na leta izarananiwe abenshi baba barafunzwe mwari mugara bw'ubuhungu bw'iki bwa bwaje mu kinigi bujiwa wa ari ubwana bw'iki bwafunzwe bwanafunguwe nubu bwo gukora mu muhanda ariko ni nubu gusorora mu myaka ngari ukabona nk'umwana w'imyaka 15 14 arahetse ari nka wa mwana wagiye wenda wagiye wabaye umwangavu afite nk'imyaka 10 ku myaka 12 ashobora kubyara ugasanga ku myaka 15 arahetse cyane nk'ababyeyi ushobora gusanga ari nk'umwana ufite nk'ababyeyi bose ari nk'abasinzi ababyeyi bataha saa sita z'ijoro saa saba z'ijoro wa mwana yabwiriwe nyina yagiye ise yagiye batashye basinze bukeye ese wa mwana we nabura ibyo kurya akabura ibyo kunywa kandi afite ababyeyi birirwa bagenda bagataha ijoro bakagenda igicuku uwo bizagenda bite nta n'ubushobozi nawe azajya mu muhanda mbona kenshi ari byo bibatera ariko hari n'ababikorera iki ingeso bakananirana ku bw'agasuzuguro gusuzugura ababyeyi hari igihe arega umwana ashobora kujya ku ishuri iwabo baburaye akabura uko abigenza ntagire n'ahaba ntagire iki kandi na ba nyina badafite ubushobozi bwo kubarihira amashuri no kubafasha byose reka no mu magwari mama kimbirane nyine ngo uriya mwana bamutaye hariya urara mutoragura ni wo umufite nagaruwe yamugeraho utese kandi ari hano mu muhanda nakiciragira uru rubyiruko rwo urwegereye bakubwira ko kubera gutiranwa n'imiryango yabo biri mu byatumye bisanga mu buzima bwo mu muhanda cyavuze ni umuryango n'ubushobozi bw'umuryango kuko mu rugo ntago bayifite ngo baramfasha ngo wenda ngo baranyishyurira ishuri nigaga siniyatu yego nzi kuvuga icyongereza ariko muri makeya icyo nshaka kugeraho nibura mwamfasha mukama ubuvugizi bakankorera ubuvugizi nkasubira ku ishuri mese nk'abana babyariye iwabo mubakorera iki
kinanje mbari naho ngeraho guhagama nanje ndi kurwana nuwanje ubwo subwo urumva navuga ngo iki ni nzara nuko nababyeyi babo batabagira batabafata neza hari nawa badafite aho kuba aba baturage bakomeza basaba ubuyobozi bw'akarere ka Musanze mu kuba bwafasha aba babana mu buryo basubizwa mu buzima buzima ubuyobozi cyo bwakora ni ukubashyira mu mashuri bakiga ubuyobozi cyo bwakora ni ukubashyira mu mashuri bakiga abadashoboye kwiga wenda badashaka kwiga ibijyanye n'amashuri bakabagirihira nk'imyuga ikaba yabafasha ikabakura mu muhanda bikabakura mu muhanda leta ikabakura mu muhanda ikabigisha imyuga bakadoda bagakanika abahungu cyangwa se n'umukobwa ushobora gukanisha agakanika mbese bagakora ibintu bijyanye n'ibyo ngibyo bakava mu muhanda kuri iki kibazo twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Musanze ku murongo wa telefone ni byadukundira dukoresha ubutumwa bugufi haba ku muyobozi w'akarere ndetse n'umwungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage ngo tubaze ku gikorwa mu gufasha aba bana ndetse niba n'abo bana bato kandi bavukira muri ubwo buzima niba gahunda ya leta isanzweho yo kurwanya igwingira mu bana nabo ibagezwaho ngo bazagira icyo badutangariza tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha Janvier Kamanzi, BTN TV, Mbonera Amajyaruguru Rwanda.